Ok, Maggie, turagukunda cyane. Cyane kandi nawe urabizi. Dieudonné rero tuguhaye. Niba navuga ko tuguhaye, niba tsinze Imana ikomeye. Maggie ni umukobwa mwiza, umukobwa witonda, umukobwa wubaha Imana, ubonye kado. Niba navuga ngo y'umwaka, niba navuga ngo y'imyaka yose simbizi. Gusa ubonye umudamu mwiza, umudamu wubaha Imana, umudamu mbese ntacyo uzabura ufite Maggie. Icyo tubifuriza ni urugo rwiza. Benshi bakunze kubivuga ngo ni urugo mwubaha Imana kuko ariho byose tubishingiye. Ni ukuri tubifurije urugo rwiza, urugo ruhire, muzabyare abahungu n'abakobwa. Ni ukuri Imana ibahe umugisha, ibubakire. Ni simbole gusa yo kubabwira ko tubakunda kandi tubifurije ibihe byiza by'ibihe byose. Dushimire mwishywa wacu kuri twebwe, hari n'ababyeyi bamubyaye, hari na nyirakuru. Ariko nk'uko mwayibonye, njye nkunda kuririmba. Reka mbanze muture akaririmbo. Ngo nkubwira gakuru nkuyi wacu, usibe none ngusibe n'ejo, ngo ejo undi haza burungano. Harimo abo tuzi neza twareranywe, harimo benshi dukumbuye, twibuka ibyiza dusangiye, nta gisumba umuto mwareranywe mu ngobyi. N'umugambi twubaha, n'umurage twimitse, rungano sugira, rungano jya mbere, rungano nkwibuke, nkwizihize, nkogeze, nkuvuge, nkuririmbe n'ejo. Mwiriwe bageni bacu, felicitation d'abord Dieudonné Mayi. Twe turi abanyeshuri twigana nawe mu Buhinde muri promotion 2011. Niho batubanjirije, batwetse urugero rwiza, ubona natwe nituhatumira muzadutahira ubwacu. Murakoze cyane. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Inema y'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu bihorane namwe. Tuje mu gitambo cy'Ukaristiya cyo gushimira Imana muri iyo ntangiriro y'umwaka. Tuje gushimira Imana kubw'aba bageni n'abana banyu n'inshuti. Niyo muntangiriro tubishimire, tubahe amashyi. Bageni, ababyeyi banyu barabishimiye. Hari intambwe mu buzima ugiye gutera. Iyo ntambwe muje gusaba Imana izababe hafi kandi izabakomeze. Nyagasani, izi mpeta ni ikimenyetso cyagenewe kugaragaza umwe ukomeye, uhuza abagiranye imbere yawe isezerano no gushyingirwa gutagatifu. Turakwinginze rero uzihe umugisha wawe, kugira ngo abagiye kuzambara bahore bakora ugushaka kwawe, bagume mu mahoro yawe,
maze bazaba n'iteka ryose bakundana bisabye ku Yesu Kristo. Magi Musoni akira iyi meta wambitse ni ikimenyetso cy'urukundo n'ubudahemuka usezeranye ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Izabayo Tetoni akira iyi mpeta wambitse ni ikimenyetso cy'urukundo n'ubudahemuka dusezeranye ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Bageni mumaze gushyingiranwa mwabaye umwe none muzakunda nk'uko Kristo akunda Kiliziya ye. Gusaba igihugu ni niwe ugaragara mu and I've learned to love me too. Mwiriwe. Never have I felt banje gushima Imana kubw'uyu munsi mwiza w'ibirori by'abana bacu. Imana ihabwe icyubahiro. Ndashima kw'Imana itabesha kandi ndashimira n'umuryango wo kwa Bagiye Donne ko ari umuryango utabesha. Uno munsi reka mpe Bagiye Donne na Magi felicitations. Nifuje yuko Imana yazatura mu rugo rwanyu kuko mutubakiye ku Mana byose byaba ari ubusa. Muzayigire nimero ya mbere, muzayubahe, muzayumvire, muzakora ibyo Imana ishaka nayo izabagirira neza, izabitaho, izabaha icyo imitima yanyu yifuza. Mbifurije kuzabyara hungu na kobwa kandi mbifurije umugisha uburyo bwose Imana izawubahe kuko ababyeyi dushobora gutangira ibindi ariko ntitwagezaho Imana igeze. Nanjye mama wagiye Donne hari impano twamugeneye n'izi mbuto
basizane basibahe mu bintu biryoha bibaho imbuto ziraryoha nanjye nifuza ko bazabera umuryango uburyohe bakabera n'igihugu uburyohe ndetse bakagira umumaro munini cyane ku isi yose bakaryohera n'Imana burya Imana iyo yishimishije nayo nayo iragushima kandi ikagukorera byinshi indi mpano nateguye ntabwo nashoboye kuyizana ariko nayo nzayibashyikiriza nzayibabwira nigera mu rugo hari n'indi mpano twafatanirije hamwe n'abavandimwe gutekereza tuve indi imwe twumvise Diedore tugomba kumuha inka yo kugira ngo ajye azaragira aho ajya aho mwana amata kandi twumva tuzamuha n'aho azatera ubwatsi kuko harahari niyo mpano rero twamugeneye nk'umuryango wacu urakoze Diadoni rero wakoze kurongora kuri iyi tariki aba bantu bose ureba bagutahiye ubukwe ariko nanjye nagira ngo mu minota ibiri nagira ngo utahe ubukwe bwawe uzi ukuntu umuntu ataha ubukwe bwe ngiye kubikwereka munkurikire minota ibiri yonyine aba bantu bagutahiye ubukwe bagukunze ndagira ngo uce kuri aba bantu bicaye aha bose ubagirira gutyo wareba urebe n'abagutahiye ubukwe hanyuma uraza kumanukana hano ubarebe aba wibareba reba aba hanyuma namwe mumwakire mukomeye yaje kuri abantu bamutahiye ubukwe ureba izo mfura zagutahiye ubukwe reba izi mfura zagutahiye ubukwe maze benshi bashaka no kukwirebera reba kuri urwo ruhande muso kuri uru ruhande urudo nirwo shaka aha amashyi menshi ariko namwe mumwishimire nibura abone ko wamutahiye ubukwe ngo nkuremere gira gutya kurebe n'aba ngaba babatahiye ubukwe bariya b'inyuma murabasize bababonye se bagutahiye ubukwe aha ako kantu ako kantu manuka ureba aba babyeyi reba aba bakecuru hindukira undebe di abakecuru bashokoje uruhanika aha dore no hirya bariyo no hirya bariyo dore ngabo bagutahiye ubukwe bose dore ngabo aha dore ngabo ababyeyi uko Diadoni akwereka gutahira ubukwe bwawe dore ngabo ababyeyi bagutahiye ubukwe ko tutaberanye amashyi menshi kuri Diadoni umufasha we ese ninde watinyuka ngambwire ko nakurereye hanyuma kutambereye mu bintu bibaho nanga kubabaza umuntu nanjye nirinda uwambabaza bariya abantu bandakarira bicaye hejuru hindukira ubampera do ngabo yemwe do imana ishimwe ko